Nabayeho mbabaye, ibyishimo nabyo. Ubasha iyo uri kubona uri kugenda uko imaningana telefoni mu nzira, ukekaga ko ibisambo bibayeho gute? Icara hasi, icara hasi, icara hasi, icara hasi. Genda, genda. Basa n'ingagi bazaja. Babwire, babwire, bakuramo ibyo. Aya ni ayambere, aya mafaranga ni ayambere, aya ni ayambere. Ariko shaho zikora. Oya, tuza, nibutse ko mu kanya nyine uko byumva, mu kanya hari akantu tumaze kugira, ariko aya ni ayambere, ni ayambere. Nabyutse sha na Oya, kandi ndakuzuriye inari kagashati kanankwira rero nkururi shaka umuyoboro. Basista, bimeze ute? Ndetse muri no kudukubita. Ufite agatambaro keza nakunze. Zana ibyo uzana. Zana ibyo uzana. Ndasiga kwenda kawe. Zana ibyo uzana. Kwihanagura nanjye imbere nk'abakiri bandi. Iyi telefone yanaragaze kiba kibasubiye. Iri ryarakwamye. Akuze kuba njye barama amadesa. Na bora na. Reka mbwire. Ni abahungu babiri. Abahungu babiri se bameze bate? Harimo ubyibushye n'utabyibushye. Barihe? Bakwata iki? Barankubita. Ibyishimo nabyo. Ntabwo mbizi njye. Banyereke. Barihe? Banyereke. Barihe? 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 Yaka. Agira ngo kuze k'umuziki ibintu ni fresh fresh. Jewe woje uradukurikiranira muri Mbese mwateye bangahe ko muri kumpa dukemwa? Oya, icyo ni kimwe ni Itonde wa mukabo. Kumpa dukemwa mu nyongere. Mu nyongere. Yasenkani cya cyane cyayijanye. Ngenda je ndabakurikirana. Kiriya cyara mu gikubi. Ndakunze turamenyeranye. Oya, reba cya cyane. Ko twahuye utabyibushye, wabyibushijwe n'iki? Yakaje ndabona atabyibushye. Nateye abantu benshi ubwacyo. Njye nzanakwica. Nanjye nzakwica. Umva. Nanjye nzakwica. Aho utuye ndahazi sha. Siwandiye umuzigo se mbamere mugiye hese? Uri gushaka Nawe mwana wawe afite utubodaboda twiza. Mvira ku mwana, umwana wanjye nta mvira ku mwana. Ehe. Mana we. Iki gita Nakubwira ku mwana we, mvira ku mwana, umwana. Kurishaga n'impyiko. Kuramo ibyo ukura. Mvira ku mwana, umwana wanjye mumumveho. Utubodaboda Umwana wanjye ntabwo mwabishobora, tugende mwana. Zirimo sha. Cya cyana cyawe naherutse cyarwaye amavunja utijane. Kabisa kabisa. Cyarwaye naho mudashoboye kurera si. Utu tubodaboda nakuramo igitanu ewe we njye ntitwanywira gusa ubu Hano bwato. n'imijyanye ndebe. Ewe yawe mani, reba iki cyo kirabyimba. Dore utukwete we. Ugiye gutera undi kacu. Babarire. Mwate. Mwikigegera. Murekere. Hey, Mwikigegera. ibinyabiziga n'ibisambo mubikubite. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Munyize barafashe. Ibisambo. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire.